buri munsi iyo ngiye kubabwira kubijyanye n'ikiribwa cy'umunsi mbanza kubibutsa amwe mu mahame tugenderaho. Reka ibyo kurya byawe bikubera umuti. Murage twasigiwe na Hippocrates, muganga w'umugiriki wabayeho mu myaka ya kera, bikavuga ko yavutsaga na muri 1600 mbere y'ivuka rya Yezu, akitaba Imana muri 1377 mbere y'ivuka rya Yezu. Uyu rero afatwa nk'aho ari watangije iby'ubuvuzi. Yadusigiye umurage ukomeye yuko ibyo kurya byacu bigomba kutubera umuti. Nutarya ibiryo nk'umuti, bizarangira imiti guhindukira ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Uwo nawo n'undi murage twasigiwe na Mutagatifu François de la Salle. Socrate we yabivuze neza ngo abantu bamwe babereyeho kurya, ariko twe turya kugira ngo tubeho. Nabwiye ko umuntu arya kubw'impamvu ebyiri: turya kugira ngo tubeho, hanyuma tukanarya tugamije kwinezeza. Kurya kugira ngo ubeho rero nibyo byitwa homeostatic eating cyangwa se homeostasis. Kurya kugira ngo tubone imbaraga umubiri ukeneye, na kugira ngo ubuzima bwacu buhore buringaniye. Niyo mpamvu igifu kirangije akazi kacyo, ibitunga umubiri bikaboneka, ibidafite icyo bimaze mu mubiri bikajya mu mwanya wo gusohoka. Ni ibintu bihita byikora ku bwonko bubona ayo makuru, bukarekura imisemburo ikumenyesha ko ugomba kurya, aribwo wumva ushonje. Gusa kumva ushonje ntibivuze ko umubiri wahungabanye. Hari ubushakashatsi bwa vuba buherutse kugaragaza ko kuba wakumva ushonje ku ruhande rumwe ari byiza. Uko wumvisha ushonje buri gihe siko umubiri wawe uba ukeneye kushyiramo ibyo kurya. Kumva ushonje biterwa n'ibyo wamenyereje umubiri wawe. Niyo mpamvu kwiyiriza ubusa bigira ingaruka nziza cyane ku mubiri w'abantu. Kwiyiriza ubusa, kuba igifu kiri kugukomanga yuko gikeneye kuzamo ibyo kurya, wowe ukakirengagiza ukabukiretse gatoya. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko bishobora gukingira indwara nyinshi cyane, harimo n'amwe mu makanseri. Ubundi umuntu arwara kanseri bitewe n'uko umubiri wananiwe kugenzura ibijyanye n'uburyo uturemangingo dushya tuvuka, udushaje nyine tugapfa tukajya muri dead cells. Iyo umubiri wananiwe kugenzura ibyo bintu, akenshi nibwo uturemangingo tumwe twiremamo tuzavamo kanseri. Mu bijyanye rero no kwiyiriza ubusa, iyo igifu kiri gukora akazi gakeya cyangwa se hafi ya ntako, bituma umubiri uzamura urwego rwawo rwo kugenzura ibijyanye n'uburyo uturemangingo twiremamo. Niyo mpamvu kwakundi igifu kirimo gikomanga, kwakunda ubwonko burekure ya misemburo y'inzara ya India Green, ukabyirengagizaho gakeya, ubwabyo n'umwitozo ugufasha gusigasira amagara. Ntabwo ariko buri gihe uko igifu gikomanze ugomba gupakira. Abashakashatsi bagaragaje ko biriya ni bibi cyane ugereranyije n'ibyiza umuntu ashobora gukura mu kwirengagiza ugukomanga kw'igifu. Kurya rero kugira ngo ubeho, nibyo ngibyo nasobanuraga mu kanya. Akaza rero no kurya ugamije kwinezeza, nibyo bita rero hedonic eating, no kugira ngo umuntu yinezeze. Niba ariko nabivuga, nibyo bita hedonism. Ahangaha urya kugira ngo uringanize ibyumviro byawe. Urya kubera ko ubonye ko ibiryo biryoshye, akenshi nta nubwo ubushonje, nta nubwo igifu kiba gikomanga, nta nubwo ubwonko buba bwategetse ko harekurwa ya misemburo ya green. Oya, wowe urabibonye gusa urabiriye. Ni kurya utabitekerejeho, kurya ugamije kwinezeza. Akenshi rero kurya ugamije kwinezeza nibyo birangiza byigaritse amagara yacu. Iyo ubereyeho kurya ushimisha akanwa, ukazahaza umubiri. Warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyohe bwo mu kanwa, ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu. Ahubwo rimwe na rimwe ibisharirira akanwa bikaramira amagara. Uburyohe bwo mu kanwa rero n'ubw'akanya gato, ntibukagushuke ngo bukwibagize ko utabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho.
ntabwo tubereyeho kurya turya kugira ngo tubeho. Ese byagenda bite umuntu aramutse amaze nk'iminsi 30 atarya ibikomoka ku matungo? Ya cyane ko twagiye tubwirwa ibyiza biri mu kuzibukira ibikomoka ku matungo. Yivuze ibikomoka ku matungo rero ubwo hari izo nyama, hari ayo mata, hari amagi, ya n'ibindi byose nyine bikomoka ku matungo. Bikomoka ku matungo ni biri biratandukanye burya no mu ba vegetarians nabo bagiye batandukanye, harimo abatarya inyama ariko wenda amata bakayanywa, nayo magi bakayarya. Ubundi aba vegans nibo ba total vegetarians bo nta kintu na kimwe gikomoka ku matungo barya, yaba izo nyama, yaba ayo mata, yaba ayo magi, reka reka reka. Harimo n'abandi rero bo babikora mu buryo bw'igice, akajya arya wenda inyama z'umweru, ibivanyanja, wenda n'inkoko bakaba bazirya, icyo batarya ari inyama zitukura. Ariko iyo mvuze ibikomoka ku matungo mba mbivuze byose. Iyo uvuze rero ibikomoka ku matungo, ubwo ni inyama nyine n'ibizikomokaho, amata n'ibiyakomokaho, amagi ndetse n'amafi. Mu mafi hazamo izo njanga, ikintu cyose kiribwa ariko kidahingwa umuntu yavuga ko gikomoka ku matungo. Uramutse umaze iminsi 30 udafata na kimwe mu bikomoka ku matungo, ubundi byaba bimeze bite mu mubiri wawe? Bigenda bite umaze iminsi 30 utarya ibikomoka ku matungo? Cya mbere ni uko ibiro byawe biragabanyuka. Abantu bifuza gutakaza ibiro, uyu ni umwitozo bashobora gukoresha. Ikindi, kumva icyanga biriyongera cyane iyo uhagaritse ibikomoka ku matungo. Ku rurimi rwacu habaho utwoya dushinzwe kumva icyanga cy'ibyo turiye cyangwa tunyoye. Iyo umaze igihe rero udakoresha ibikomoka ku matungo, ubushobozi bwawe bwo kumva icyanga burushaho kwiyongera. Ikindi, ibibazo by'igogorwa biragabanuka uramutse umaze iminsi 30 udakoza ikintu gikomoka ku matungo mu kanwa kawe. Kubera amafunguro akomoka ku bimera cyane cyane nk'imboga na zimwe mu mbuto, abakungahaye kuri fibre, bituma igogorwa rero rigenda neza, ibyago byo kugugara bikagabanuka, ibyago byo gucibwamo bikagabanuka, kubyimba inda biba amateka. Ya nanone iyo umaze iminsi 30 utarya ibikomoka ku matungo, ingufu zawe z'umubiri zirazamuka, hanyuma uruhu rwawe ruracya cyane iyo umaze iminsi 30 udakoresha ibikomoka ku matungo. Usanga amafunguro akomoka ku bimera abakungahaye cyane kuri vitamini A na vitamini E. Izi rero zikaba vitamini z'ingenzi cyane mu gutuma uruhu rucya, rugakira iminkanyari, ntirusaze imburagihe. Hanyuma nanone iyo umaze iminsi 30 ukoresha ibikomoka ku matungo, gusonza kwawe birazamuka. Kubera ko ibyo kurya bikomoka ku bimera byoroha mu igogorwa ryabyo kurenza ibikomoka ku matungo. Iyo uhisemo rero kurya ibikomoka ku bimera gusa, bituma nyine usonza vuba. Iyo umaze iminsi 30 udakoresha ibikomoka ku matungo, nanone ushobora kubura zimwe mu ntungamubiri. Iyo udakunda kurya ibikomoka ku matungo, zimwe mu ntungamubiri ushobora kubura mu mubiri wawe harimo vitamini B12 ndetse na omega 3. Omega 3 iboneka mu tubuto duke cyane mu isi niba ariko nabivuga, ubundi yiganje mu mafi, mu gihe vitamini B12 yiganje cyane mu bikomoka ku matungo. Urumva rero iyo utarya ibikomoka ku matungo, ushobora guhura n'ibyago byo kubura zimwe mu ntungamubiri. Niba rero uhisemo gukoresha ibikomoka ku bimera gusa, ntabwo ari byiza cyane kubikora igihe kirekire, cyangwa se waba ubihisemo gutyo, ubwo biba byiza iyo ushatse inyongeramirire
biba byiza iyo ushatse inyongeramirire irimo iyi vitamin B12 ndetse na omega 3. Vitamin B12 ishobora kongerwa mu mafu akomoka ku ngano, bibaho cyane. Ushobora kushaka nk'ifu wenda ikomoka ku ngano, ifu y'igikoma, ukongeramo inyongeramirire ya vitamin B12. Hari ahantu haba hazwi bagurishiriza inyongeramirire, ushobora kujya rwose ukayishaka ukongeramo ukabivangavanga, cyangwa se ukongeramo omega 3. Nko muri omega 3 nka margarine ishobora kongerwamo omega 3. Hari n'utubuto twa shia. Iyo uhisemo gukoresha ibikomoka ku bimera gusa, vitamin B12 niyo ubundi ubura cyane. Ariko iyo vitamin B12 ushobora kuyibona nk'inyongera, cyangwa se ukajya unyuzamo. Ya ntube total vegetarian, wenda ukajya unywa amata nka rimwe mu cyumweru, cyangwa se ukarya amagi, kubera ko iyo ashobora kubonekamo iyo vitamine uba waburiye muri ibyo bimera. Ngayo nguko rero umuntu arebye ati bigenda bite, umuntu ahagaritse kurya ibikomoka ku matungo nyuma y'iminsi 30, ni iki kintu cyaba kimubayeho mu mubiri?